Ikiganiro mu madirishya, igice cya mbere. Iki ni ikiganiro hagati ya Petero na Clarisse, abanyeshuri bo mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye. Petero arasaba Clarisse urukundo, ararumusabira mu madirishya. Petero: nk'ubu ukunze ukanankunda nk'uko nanjye ubu nagukunze, mbwira rwose icyo twakunda, mbwira shenge uko nashima nyiri ububasha ushobora byose. Mbwira shahu nshyira amashushu, mbwira shenge unshishe numva, mbwira disi ndeke na bisi, basi ngenda nuwomwe neza numve ntuje nanezerewe. Clarisse: ariko shahu uri kuburyarya, dore uyu mwaka ni uwa kabiri, mu wa gatatu niga cyane, none nawe ngo urankunda kandi data atanabikunda. Vuga ikibambe ko ntigenga, n'ibi byiza umbona ugatwarwa, si ibyanjye n'iby'abandi, kandi nawe shenge bambe nyir'ubugingo yaraguhaye. Petero: reka uburyarya, uri uburyohe, ukuri kose nkuvuga neza, ikindi kandi dore uri keza, ndetse ubwo bwana ubushyire hasi, mbona aho mpera nkuvuga imyato. Vuga ingendo impogoza cyane, buno hirya ndetse no hino, ngaruke hejuru mu gituza, hatuye ibyiza bihoza abana, hatatse ibere rya mbera. Clarisse: mbese imico nk'iyo si iy'i Rwanda, ndi umwari utari umwana, ariko nawe uri urwego, nanjye rwose ubu naratwaye, nuko nibuka ko ubu nkiga, umutima ukanguka ukaboroga, nkabura aho mva nkabura aho njya, genda shashe ubu menye ushaje, warampombye warampombye, basi ngwino nkugwe mu byawe. Petero: ngwino shenge ushire igihunga, tuza cyane uguma aho ngaho, ishirire rwose imbeho n'impumu, tuza cyane ubone iryo tuza, uhorane itoto riziri tota. Ese shenge uvuzi kuririmba cyangwa shaho njye nkuririmba, manike cyane ayo majwi yose, ari soprano ndetse na baza, rito cyangwa ubwo na tenor. Clarisse: cubye imitoma ntavaho ntwarwa, nkabura kwifata ngata ubwenge, maze ubwo bwangwe bukantaha, maze aho kwitwa yangwa yera, nkavaho nitwa yambwa yiba, mbega ibyago bizira ibyiza, nkitwa icyohe cy'icyomanzi, mbona wese anyita icyo ntazi, naho rihoho mogoza benshi, nkavaho nitwa yambwa yiba. Petero: tuza cyane unatekane, ibyo uvuze byose mbizi cyane, kukuririmba nkuvuga neza, wenda nzabizizwe na benshi, ariko nzitwe ko ntagukunze, ariko se mwari uzira kumwara, mvana iheru nzanira ihirwe, mbwira ijambo rimpa ituze, niba unkunda umare igihunga, mbwire niba warankunze. Clarisse: subiza. Hategerejwe igisubizo. Iherezo ry'ikiganiro mu madirishya, igice cya mbere. Niba mukeneye n'igice cya kabiri, muranyandikira muri komenti, maze nkibategurire bwangu. Wakoze.